turebe ku mugani turebe babantu ubwo burwayi bamubonaho ariko nta kintu babonye nta kintu babonye basanze afite ubuzima buzima basanze afite ubuzima buzima icyizere noneho cyo kwemerwa kwa kandidatire muragifite ubu rwose ndumva ko leta itamuye mu kirango imwime amahirwe kuko yatwaye ibyangombwa byuzuye mwarabibyiboneye pe ko yasabwaga byose abitanga barafinda baramukunda baramukunda we nibamwandika muzabibona baramukunda abantu baramukunda ndetse benshi baba babonye akarengane ukuntu yarenganyijwe kandi nuko kakubwira abantu bose bagize uruhare mu kumurenganya bose bari mu byago bahuye n'ingorane nuko batabitangaza ku itangazamakuru buri muntu wese n'uwatangaga komvokasiyo azabeshyera icyaha barafinda yarahanwe ubu ntakiri ku kazi ibibazo byarabishe umva ku buryo nabo ubwabo banabona barafinda bagahunga bitewe n'uko yarababwiraga ngo njyewe uzandengane uzandengane njyewe igikorwa ndimo ni icya mitumishi wa mungu ndiho ndababwira ibintu mushobora kujya bamwara mushobora kumfata nk'umuntu mwe mwagiriwe imana muhabwa umuntu ubabwira ibintu abarebera kuri ibizaba nkababwira wenda ntabwo wowe wabyemera nababwira rero mukabifata nk'ubusazi ariko muzabimenyeshwa n'uko ibibi bizabazaho kandi ati nimudahomba nimumpomba kuntora no kunyemera uzahomba munahombane ese ubu munyamakuru nkawe tuvugane ubu abanyarwanda bamwe ntibahombyera bahombye iki ucyo wowe ntibahombye bahombye iki nta bihombo ubona kandi njyewe barafinda ni imana yantumyeho umuntu tutarabana arambwira ukuntu nzabana n'umugabo w'umukozi w'imana kandi umukozi uzavuga ibintu byinshi abantu benshi bakabyita ko ari ubusazi njyewe duhuye igikondo hariya majerwa niba umukobwa arambwira ati ugiye gutwarwa n'umugabo mukomeye cyane kandi umukozi w'imana uzaba yaraturutse mu bugande kandi ndabona muziranye baciye mu bibi byinshi mu bikomeye byose atariko agiye kugutwara kandi azaba umugabo wawe ariko hari igihe cyinshi azavuga namara kuvuga abwira abanyarwanda ni umuntu uzaba umumaro ku rwanda n'abanyarwanda ariko ntabwo bazamwemera bazatinda kumwemera kandi azavuga ibintu biturutse ku mana ntabwo azavuga ibintu biturutse ku iki ati kandi abana abo muri afurika bazajya babibona nk'ubusazi babyumvise neza ibi byo kumujyana indera rero njye narimbizi ko igihe kimwe kizagera bakamwita ubwenge bwe bakabwita ubusazi njye narimbizi mpamvu ntajya mbitinda nk'abanyafurika igihugu cyane cyane nk'umunyarwanda abo mu rwanda iwabo aribo bazabanza kugaya ubwenge bwe wari uzi ko feza maketi ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi nko mu bushinwa amerika dubayi darisarama mombasa ndetse n'ahandi ku isi muri feza maketi tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye ikindi kandi ni uko muri feza maketi tugufasha guhahira aho ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe wikikanwa duhamagare kuri nimero 0788631317 cyangwa udusure aho dukorera imbere ya stade amahoro tugufashe andukana na babandi babeshya ababona ishuadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona viza inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si ibi gusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye viza kabye inzozi zawe zibe impamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri iyi nshuro ari imbere yawe reka mbasuhuze kandi mbashimire ni mwese mukurikiye ukwezi tindi muri hirya no hino mu rwanda n'abadukurikiye ari mu mahanga mu bihugu bitandukanye hirya no hino ku isi uyu ni umufasha wa barafinda sekikubu furedi duhuye bari kumwe barafinda mu kiganiro cyatambutse yabasobanurira aho bari bavuye ntabwo turi bubisubiremo ariko uyu mufasha wa barafinda yaje amuherekeje umunsi bajya kuri komisiyo y'amatora gutanga kandidatire mbere na mbere uburyo ushyigikira umugabo wawe ibijyanye na politiki uburyo urimushyigikiramo ubikurashye tuzi ko abagore n'ubundi bashyigikira abagabo ariko akenshi mu bintu bya politiki nk'ibi ngibi ugasanga umugabo arirwariza njyewe kubera yuko nyine barafinda ni umuntu mbese nanjye hari ibyo yanshyigikiyemo nyine nyiri umukobwa
kuko yanyeretse ubushuti bukomeye cyane. Hari urugamba nahuye narwo ndi umukobwa nyuma barafindaza kunshyigikira. Tutarabana. Kandi ajya ababwira ngo twahuriye ngo hirya no hino, mbese hose twarahuye turamenyana kera, ariko yanshyigikiye mu bibazo nagiye mpura nabyo. Ubwo rero nanjye aza ko tubana ndamwemerera nk'umudamu nk'umuntu umukunze n'ibikorwa nkoreye. Ubwo rero twubatse turanabyara, Imana itugirira neza, iduha abakobwa n'abahungu. Harya mufite abana bangahe? Dufite batanu b'abahungu n'abakobwa batanu. Ubwo mufite icumi? Rero ubwo ngubwo rwose ntabwo umuntu yabimenya ko ukungana, ntabwo yamenya ko ufite abo bantu bose icumi. Aya ni amavuta y'Uwiteka nyine atemba nyine ajya ku muntu nyine, iyo uri umuntu utajya mu bintu mbese bibi, ukunda Imana burya igukiraho amavuta yayo. Hanyuma rero mwari mwaserutse mwambaye neza ku munsi wo gutanga kandidatire, kuri iyi nshuro mufite icyizere? Rwose dufite icyizere kuko turizera, mbese turizera kuko n'abarafinda yari yababwiye ati njyewe rwose nubwo bibaye gutya yari mbizi ko bitazasohora, ariko ku bwa kabiri bizasohora. Twe tugira rero icyizere cyo kwizera, kandi buya ku isi kubaho ni ukwizera. Ubwo kandi nabo rero rwose ntabwo bamubuza amahirwe ya kabiri, kuko nabo batinya Imana n'abantu, kuko urumva ko nta demokarasi yaba iri mu gihugu. Bagiye barafinda kandi babona ari umunyabwenge, babona yageza byinshi ku gihugu, nabo urumva ko bamutamushyizeho bagawa n'Imana n'abantu n'amahanga yose. Uravuga uti ni umunyabwenge, ni byiza ko abenshi abantu barumva ko wenda hari abavuga bati nuko ari umugabo we niyo mpamvu amushyigikira, ariko ubundi mu by'ukuri barafinda n'umuntu umeze gute mu buzima busanzwe? Barafinda n'umuntu w'akataraboneka, barafinda n'umuntu ukunda abantu, icyiza cya barafinda. Ndakubwiye ko yamfashije urugamba, ntiyantereranye, yarandwaniriye. Hanyuma rero naho nashakaniye nawe, nanjye ndavuga ngo mu gihe agiye mu gikorwa yajya mu bibi, yajya mu byiza, yajya mu byago, nzamuba hafi kuko yambaye hafi. Niwe waje kugera ku rukundo, ngo nanjye rero ngomba gusozerezaho, nanjye mbimwereka. Muri abo bana banyu uko ari icumi, ngira ngo harimo n'abana bakuru, harimo abo ujya ubona bamushyigikira mu bikorwa bya politiki, wenda haba mu bitekerezo? Bari abo ni abana nyine, abana baba ari abana. Ubwo nk'uko nabone nibakura abantu b'abana bakuru bafite imyaka y'ubukure? Oya, abana ntabwo wirinda kubashyira mu bya politiki. Abana bo baba bakiga. Hari igihe rero nk'uko bizwi, ngira ngo ni amateka yabayeho, hari igihe yagiye indera mara igihe uri wenyine, nyuma aragaruka. Uko yagiye indera ameze n'uko yagarutse harimo itandukaniro? Ndetse ko yajyanwaga indera ari umuntu mbese ufite taye barafinda niyo utaruyizi, ariko yaragendaga mwabonaga kubera iriya miti yazaga yarabyimbye, inda yarabyimbye hose. Ubwo se sinzi rero nimba buriya buvuzi nimba ari byaranyoberaga ku buryo binayoberaho na buri muntu wese, kuko yari yagarukaga mu rugo atankweyo biriya bintu asubirana taye ye. Yaragendaga rero kubera ko icyamutubabazaga bajyanaga imiti bamutera, kandi bakayijyaniraho bakabwira abaganga ngo babimutere. Ubwo rero urumva ko kandi bakamukura mu rugo bishe urugi, urumva babicaga urugi. Ntabwo umwe wese w'umuntu niba ari umurwayi ntibamukuraga mu muhanda, ntibamukuraga he hose, ntabwo yajyaga kubatakira. Nibo bajyaga bakica urugi, bakazana ibintu bakica urugi, bakaza kumufata bakamutera mu mpinga imbere y'abana natwe twese. Urumva ubwo se ni gute abantu baheraho bavuga ngo ni umurwayi, kandi umuntu yaratwarwaga gute? Ibijyanye no gushaka impapuro zo kwa muganga kuko byari mu bisabwa kugira ngo atange kandidatire, yabibonye mu buryo bworoshye? Yabibonye mu buryo bworoshye kuko yaragiye aravuga ati reka ngaragarize abantu bose uko bavuga ngo ndi umurwayi, nanjye ndebe ubwo burwayi, nawe madamu urebe ubwo burwayi turebe. Nanjye ndavuga ngo semana ubu se noneho haravamo ibiki ko turebe ku mugani turebe ba bantu ubwo burwayi bamubonaho, ariko nta kintu babonye. Nta kintu babonye, basanze afite ubuzima buzima, basanze afite ubuzima buzima. Icyizere noneho cyo kwemerwa kwa kandidatire muragifite ubu? Rwose ndumva ko leta itamuhemukira ngo imwime amahirwe, kuko
yatwaye byangombwa byuzuye mwarabibyiboneye pe ko yasabwaga byose abitanga uburyo barafinda yagiye mu bijyanye na politike hari icyo byahinduye ku mibanire yanyu n'abaturanyi cyangwa se n'abandi bantu mu bana muzima busanzwe oya birabyihindura kubera yuko baravuga ngo nta muhanuzi wabo urumva kandi rero wibuke ko na Yesu Kristo yangwaga iwabo urumva hari ababyishimiraga Yesu arababyishimiraga hari n'ababyangaga n'ababyangaga none rero buri muntu wese tuje kiremwa umuntu cyose ku isi ahantu hose ari abagukunda n'abatagukunda ubwo rero imyumvire y'abantu ntabwo tuyitaho ahubwo twese twita ku cyo tugambiriye kugeraho no kugira ngo tugeze ku banyarwanda nicyo tugambiriye kugeza ku gihugu ariko banza ukunda gusenga cyane wenda ku badukurikiye bo nababwira ko madamu wawe arakwinda kugira ngo dukorane ikiganiro yambwiraga ati mbabarira urimo urankereza kujya gusenga sega ndiyo kujya gusenga ubanza ukunda gusenga cyane njye nkunda gusenga kuko kubera mu buto bwanjye narasengaga nabo navukiyemo nasanze basenga banuje gusenga kugeza naho nshatse n'umugabo narasenze n'abana banjye batoza gusenga konitereye abantu iyo bavuze yuko umugabo wawe afite ikibazo cyo mu mutwe n'abantu hanze ahangaha ubyakira gute iyo bavuze ko umugabo wawe afite ikibazo cyo mu mutwe ubyakira gute ibyo ntacyo mbibonamo bibonamo ko ari isebanyabuhanga kandi mbibonamo ko ari politike politike ni kwemera kuko umuntu wese yakwikanga ahita akugerekaho n'ibyo ibyo ashaka byose kwa kundi ngo basinyisha bapfuye ukibaza ukuntu umuntu yavuze uyu muntu muri umuntu uza mwirimba akajya kumusinyisha akamubwira ngo zana indangamuntu yawe zana akandika n'amazina ubwo rero urumva kose ubwo ngubwo koko ubwo nk'uwo nguwo ntaba akugeretseho ikesi itabaho wajya gutusinyisha bapfuye kumuzura yasinya ati urumva kuko nabonye nimba uri umuntu uravuga ati indangamuntu akazana indangamuntu akazana nomero ze za telefoni akazanamo amazina urumva ubwo uwo muntu ubwo wapfuye barapinda nawe icyo cyari kiriho se cyangwa wenyine nibyo nakubwiye ngo iyo umuntu ashatse guhara bikita ashaka rero ubwo ngubwo iyo umuntu muhanganye ntago yari akwemera neza hari ibintu wenda bagukekaho ariko musugutura turashima ko nta kintu baketse ku banyapolitike bandi ko bemeye ubu noneho turababonamo demokarasi noneho rwose narabashimye nemera ko noneho ubungubu uriya perezida wa komisiyo y'amatora rwose ni umuntu mbese nta n'umunyarwanda utazamukunda ndetse n'isi izamukunda nawe harabyumve ko ni umuntu w'inyangamugayo kandi ukeneye ko igihugu cyabo kigira amahoro niko nkatwe dusenga tumubonamo amahoro ashobora gutemba ajya ku banyarwanda bose ko niko tuba twamubonye mu nzira yo gusinyisha no gufata ibindi byangombwa nabwo washyikiye barafinda waramufashije cyane rwose namushyigikiraga nkabwira abantu mudusinyire iki n'ibiki abantu babonaga babyitabira nta kibazo abantu 600 ubanza ari benshi barafinda baramukunda baramukunda wenda bamwandika muzabibona baramukunda abantu baramukunda ndetse benshi baba babonye akarengane ukuntu yarenganyijwe kandi nk'uko kakubwira abantu bose bagize uruhare mu kumurenganya bose bari mu byago bahuye n'ingorane nuko batabitangaza ku itangazamakuru buri muntu wese n'uwatangaga komvokasiyo azabeshyera icyaha barafinda yarahanwe ubu ntakiri ku kazi ibibazo byarabishe wumva ku buryo nabo ubwabo banagomba barafinda bagahunga bitewe n'uko yarababwiraga ngo njyewe uzandengane njyewe igikorwa ndimo ni icyo mitumishi wa mungu niyo ndababwira ibintu mushobora kujya bamwara mushobora kumfata nk'umuntu mwe mwagiriwe imana muhabwa umuntu ubabwira ibintu abarebera ku ibizaba nkababwira wenda ntabwo wowe wabyemera nababwira rero mukabifata nk'ubusazi ariko muzabimenyeshwa n'uko ibibi bizabazaho kandi ati nimudahomba nimumpomba kunyora no kunyemera uzahomba munahombane ese ubu munyamakuru nkawe tuvugane ubu abanyarwanda bamwe ntibahombyera bahombye iki ucyo wowe ntibahombye bahombye iki nta bihombo ubona ndi kubiba uko bazanye nimbwira aha duhuriye ni ku murindi wa Kanombe aha hose ntihari inzu wabonye se zitarasenye ziri he za nzu wabonaga aho hose kugeza ariko zasenywe ko zari mu manegeka ngo zishobora gushyira yababwiraga ngo bapanga cinya
Imana yaramubwiye ngo niwanga kumutora ngo ibihano bizaza ndetse ngo abantu bahure n'ibyago ngo urugero ikimenyetso muzabona imvura nyinshi izagwa kandi nimara kugwa Imana izajya igende hano irekura ibihano imvura nigwa inzu abantu bose amazu azasenyuka ahantu hose haba manegeka ati kandi nimurangiza Imana hari ibihano izagenda icishamo indwara z'ibyorezo ati kandi izi zakorona zose kuzi ko barafinda zivuga ko zibizabaho ubu imisozi barasenga cyane se eh barafinda ni umutumishi wa Mungu kuva kera no hanze arasenga gusa ni umuntu waba atazi bakabona umuntu bakamupinga ariko yajyaga bibabwira ngo nimuramuka mutantoye Imana iza none yamburira iyi ngaho nyereka yamvura yazanye amanegeka ahantu muri Kanombe uko abantu batareba yamvura iri he ko noneho se tatiwe kandi inzu zarasenywa abantu barahuye n'ibibazo ariko amubwiraga ko igihe nikigera bakamwana ibibazo bizaza ku Banyarwanda kandi abantu bagasenyerwa abantu ndetse bakajya banabategeka bakisenyera abantu bakafungwa ngo bagafungwa bakuzura amagereza benshi ntibafunze bazi ukuntu abanyamakuru bamwe barababwiraga ati namwe bamwe muzaba muriyo ubu bariyo bamwe barambyirebeye nuko badasohoka bababwira ubuhamya bwe barafunga baza mu rugo yarababwiraga ati mwebwe muzaze abanyamakuru mu bantu ba mbere Imana yamubwiye ko izakoresha abanyamakuru uramura abakozi b'Imana nuko mutabaza mutabizi ujye munabisobanukirwa yamubwiye ngo nzagusukaho abanyamakuru kandi b'ubwoko bwanjye abana nzakoresha nzingiza ababuze amahoro bajye baza kukureba mukorane ibiganiro kugira ngo nuzuze ubutumwa bwanjye bw'Uwiteka ubu rero muri abatumishi wa Mungu uko mutabizi hari ukuntu barakunda umuntu amubaza ikibazo asubiza ibisubizo rwose ntabona ukuntu usobanura amubaza nk'imyaka afite nk'amashuri n'urugero akatakubwira uburyo imyaka yose afite ari amashuri kuko buri mwaka yigaga biriya bisubizo no mu buzima busanzwe niyo mu rugo ni biriya bisubizo nibyo agira oya buriya barafinda afite ubwenge buturuka ku Mana Imana imuha ubwenge bwo kugomba gusubiza Abanyarwanda kandi njyewe barafinda ni Imana yantumyeho umuntu tutari abana arambwira ukuntu nzabana n'umugabo w'umukozi w'Imana kandi umukozi uzavuga ibintu byinshi abantu benshi bakabyita ko ari ubusazi njyewe duhuye igikondo hariya majerwa nkiri umukobwa arambwira ati ugiye gutwarwa n'umugabo mukomeye cyane kandi umukozi w'Imana uzaba yaraturutse mu Bugande kandi ndabona muziranye naciye mu bibi byinshi mu bikomeye byose atariko agiye kugutwara kandi azaba umugabo wawe ariko hari igihe cyinshi azavuga namara kuvuga abwira Abanyarwanda ni umuntu uzaba umumaro ku Rwanda n'Abanyarwanda ariko ntabwo bazamwemera bazatinda kumwemera kandi azavuga ibintu biturutse ku Mana hano azavuga ibintu biturutse ku iki ati kandi abana abo muri Afurika bazajya babibona nk'ubusazi wabyumvise neza ibi byo kumujyana indera rero njye narimbizi ko igihe kimwe kizagera bakamwita ubwenge bwe bakabwita ubusazi njye narimbizi mpamvu ntajya mbitinda nk'abanyafurika igihugu cyane cyane mu Nyarwanda abo mu Rwanda iwabo aribo bazabanza kugaya ubwenge bwe mu buzima busanzwe mu gukemura utubazo twa buri munsi umuntu ahura natwo barafinda asanzwe atwitwaramo gute atwitwaramo neza umugabo w'Imana nta kintu aba yavuze nta kintu ntabwo abakomana n'abantu bose baturanye ntibazi ngo barafinda avuga ati urumva ni uko umubona ni uko yitereye avuga make ni gute rero waza kumukura mu rugo ukamwita ngo ni umurwayi abasazi ibintu ngo bazerere uko bafata ngo ujye kubavuza ni ishyari ryaho kwa kundi ngo umuhanuzi wabo nta muhanuzi wabo kandi abantu batuye aho hafi nibo bamuhamagarizaga hejuru bakajya kumubeshyera ibyaha ngo yavuga bya bindi nakubwiye ngo nabimenye kera ko azavuga akavugira Abanyarwanda akavuga ibibazo by'u Rwanda barahiza bakabwita bwa bwenge bwe bakabwita ubusazi niyo mpamvu njyewe iyo bavuze bamujyanye indera mbizi bamufashe mbizi nari nzi uko ubwenge bwe buzitwa ubusazi nawe rero warabyeretswe mu masengesho se oya nahuye n'umuntu guhera icyo gihe uri umukobwa ndi umukobwa 96 arabimbwira ngo ugiye gushaka utaka umugabo waturutse mu Bugande ariko ikintu arambwira ati duye mu nzira ntabwo nzi nanjye sinkuzi ariko umva ibintu bizaba ambwira n'ukuntu aziyamamaza ubu perezida urumva ariko bazamwanga kandi ari umunyamumaro ku gihugu cy'u Rwanda
bamyumvise neza ibi byose bibikorwa mbizi ibi byose ni ubuhanuzi buri gusohora ibi byose ni ubuhanuzi buri gusohora ahubwo gusaba amahirwe barafinda igihugu mureko mu kibaparadizo kibaparadizo yarabwiye ngo iki gihugu kizaba cyiza urumva umunsi barafinda umugabo wabamwemeye abanyarwanda bakajijuka bakamenya ubwenge bakamera umugabo wawe igihugu ndetse n'amahanga yose n'abazungu uko tugenda kugenda tukajya muri Israel tukajya muri Egypt kuzeba ngo kuntu Yesu yapfuye ibiki n'ibiki tukagenda mu Burayi ngo ntihari umugisha ahubwo abantu bose bajya baza kuvoma amazi mu Rwanda y'umugisha yewe igihugu nibagire Imana bakamenya ubwenge bakagiha umugabo arambwira ati mu bantu bose b'abaperezida na Afurika ndabona umugabo wawe ari umuhanga azi ubwenge ati ubwenge bwe buzabanzwa ariko ubwenge niko ubibona none ntibamugize ngo ni umusazi none ntibamwishe nabi uko nabibonaga uko bazaturwanya aho dutuye uko siko mbibona aho mutuye barwanda none se si bamuhamagarizaga bamutwara abaturanyi banyu umubanye mukeza ubu ngubu baratsinze ahubwo baranahunze barahunze Imana yabakoze mu budehe barimuka n'abafite ibipangu bose baratinye barimuka buri muntu wese utuyeho ni umushyashya akagura undi yagurishije kandi adahe bagize ubwoba n'ikika ngo bagize kuko bahemukiye niko kundi bamaze kugambanira Yesu bamaze kumukubita abihobo ba Pilato na ba Herode na baki bose bamaze kumugambanira bamaze kumushyira mu maboko y'abamubamba n'abamwica urubozo urumva barangije babona ko babantu ati nyamara umugabo wageze kubwira avuga ati nyamara uyu muntu ndabona nta maraso nta rubanza rumuri avuga ati nyamara uyu muntu muramurenganya yamaze gushyikirizwa abantu bakuru b'abayobozi hanyuma yamaze kubona ko bagambaniye umwana w'umuntu kandi urengana ibuka bagize gute bayuda bariyahuye bayuda sikabyota ntabwo yimanitse bariya ba Herode bose umwanya abahana babinyoze muri wese bariya bose abantu bose barahunga ati tugambaniye umuntu utariho urubanza uko niko baratinda nawe ameze ajya ababwira ngo yavukiye ku muhanda arererwa mu muvuri afite amateka nk'aya Yesu uko niko barafinda ameze uko niko nawe wa muntu wa 96 yambwiye ngo umugabo wawe ntasanzwe ni umukozi w'imana udasanzwe igihugu cy'u Rwanda cyungutse ariko ntabwo bazabanza kureka kumupinga no kumwanga ubona batamusuzugura ariko njyewe ko bamusuzugura ndiko nishiba reka bakore vuba na bwangu basohoze icyo imana yavuze nta umwana wangwa ni ukura uwo mugani wabuze umwana wanzwe ni uwo wakura bakomeze bamwange bihutisha imana gukora bamutoteze bamwita umusazi bihutisha imana gukora unga bihutisha ahubwo gusa icyo nabwira abanyarwanda nkabagira inama bamureke bamushyereka yiyamamaze bereke imana bereke umwana ko nawe bamushyizemo bavuga ati reka tumushyiremo nawe turebe imana natwe iduhe umugisha reka dutegereze icyo komisiyo y'amatora izemeza kuko bari mu gihe cyo gusuzuma wenda ibindi tuzabivuga icyo gihe twamaze kubona ibiva mu bisubizo bizatangwa na komisiyo y'amatora reka rero nshimire abakurikiye ikiganiro ngeranye na madamu wa Barafinda reka nshimire na madamu wa Barafinda umwanya harya kuvuga madamu Barafinda twibutsa amazina ryo bitwa banyita Mukana wa Marie Louise so Marie Louise madamu wa Barafinda nawe reka tumushimire umwanya we nuko baduhuriye ku nzira ariko bakemera ko dufata kano kandi tukaganira reka bibashimire by'umwihariko ubwo mu bihe biri imbere bitewe n'ibizava mu bizatangwa na komisiyo y'amatora n'ubundi bera tuzongera tuganire navuga nti reka mbifurize kugira ibihe byiza unanyihanganire kuba nagucereje urugiye kujya mu masengesho ubwo Imana irari guhera umugisha nawe urakoze nawe uri ku butumwa bw'Uwiteka nakubwiye ngo namwe banyamakuru twari tubizi urumva nk'ibi ngibi bitaraba njye nabibonaga muza tuganira abanyamakuru binyereka ko muri abakozi b'Imana njyewe baza umugabo narabimubwiraga kuko iki ni ukubona abanyamakuru baza bongera kudutunga mikoro bataravuga ibyo kwiyamamaza akiva indera amaze igihe namubwira nti ariko urabizi njye ndi kubona abanyamakuru bagaruka hano njye ndi kubona batewe bose bafungurwa njye ndi kubona abantu bose baza badutunga mikoro aravuga ati ese nawe urabibona ati nanjye ndabibona ati
reka turebe wasanga hari giye kizagera abanyamakuru bakaza ubona tutari kumwe uko Imana ibishaka saba akoze cyane Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubu Kirabo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabo France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabo France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kurekera yawe Kirabo France ton plus beau cadeau